Nongeye kugusuhuza. Mu isomo rishize twari twavuze kuri porogaramu, twamenye icyo ari cyo, twamenye uko zikorwa, twamenye ko bakoresha programming language, twari tumaze kuzivugaho. Hano noneho nawe ubwawe ugiye gutangira kuba umuporogaramu ushaka kwandika izo code, ushaka gutangira kwandika code, gutangira kwandika amaporogaramu. Ikintu cya mbere usabwa, kubera ko mudasobwa ifite ururimi rushobora kuyibwira ikumva, ukeneye kubanza ukiga urwo rurimi, ukabasha kumenya uko wavugana na mudasobwa ukoresheje indimi zitandukanye. Hano hari ingero z'indimi baduhaye: hari nka C, hari Ada, hari Java, hari iyitwa MATLAB, hari iyitwa Ruby, hari JavaScript, hari Python, Scratch n'izindi nyinshi zigiye zitandukanye. Izi ngizi ni zimwe mu z'ingenzi umuntu ashobora kumenya, ariko hari izindi nyinshi zitari hano kandi nazo zigufasha kubasha gukora ibintu bitandukanye. Tuzagenda tuzireba uko tuzagenda twigira imbere, tuzagenda dufata rumwe muri zo tuzige. Wowe gusa kora subscribe, ntucikwe na videwo zacu zikwigisha programming. Nyuma yo kumenya ururimi rwa programming, ikindi kintu cya kabiri ukeneye ni ugutekereza nka mudasobwa. Gutekereza nka mudasobwa cyangwa se nka computer. Twavuze ko mudasobwa zidafite ubwenge, ni twebwe tuziha ubwenge. Kugira ngo umenye icyo zikeneye, ugomba kubanza ukamenya, ukamera nk'utekereza nkazo. Hano hari urugero rwa porogaramu baduhaye igufasha gutekereza nk'irobo. Kubera ko twavuze ko mudasobwa nta bwenge zigira, niyo mpamvu wowe nk'umuporogaramu, nkawe ugiye gukora amaporogaramu, ubanza gutekereza nka mudasobwa. Aho niho hazamo icyitwa algorithm. Algorithm, ndizera ko mubibona hano, algorithm ni amategeko agufasha gukora ikintu runaka. Algorithm ni amabwiriza agufasha gukora ikintu runaka, kandi ayo mabwiriza akaba abasha kugusobanurira neza uko icyo kintu ugomba kugikora. Ni ukuvuga ngo hano hari urugero baduhaye nk'irobo. Hano baduhaye urugero, irobo riseriva abantu muri resitora cyangwa se mu kabari, aho ariho hose hashobora kuba hari umuseriveri. Ifite ubwonko bwa kompiyuta kandi igomba kubwirwa icyo gukora. Hano hari porogaramu ya mbere banditse, bayibwiye bati: "Genda ufate ibiryo, uve mu gikoni ujye aho umuntu ari kurira, ufate ibiryo ubishyire hasi." Irobo uyibwiye gutyo. Mu by'ukuri irobo yo ntabwo ifite ubwenge bwo kwitekereza ngo imenye ko irafata ibiryo ngo igende ice mu muryango. Nuyibwira ngo uva hano mu gikoni ujye aho umuntu ari kurira, ntabwo iramenya aho iranyura, irahita ihagarara aho igeze ikubwira iti: "Ntabwo ndi kubona aho ndanyura." Niyo mpamvu ukeneye kuyibwira ngo urasohoka mu muryango ugende aho uri bushyire ibiryo. Nibyo bahise bahindura hano muri porogaramu ya kabiri: urafata ibiryo uve mu gikoni ujye ku meza y'umuntu ari kuriraho, uragenda ku muryango, nugera ku muryango wongere uwuveho ugana ku meza, ushyire isahani hasi. Gusa iyi porogaramu ya kabiri nayo, nubwo ibwira robot iva hano ugende ujye ku muryango, nugera ku muryango wongere uve ku muryango ugana ku meza, nayo ntabwo iyibwira neza ese mu nzira uragenda ute, ko irobo ntabwo ishobora kwitekereza, ishobora kugenda igakandagira umuntu, ko ntabwo izi ko uwo nguwo ari umuntu itagomba kumukandagira. Niyo mpamvu ugomba kuyiha amabwiriza, ukayiha amabwiriza abasha kuyisobanura neza, ese ndabigenza gute? Icyo nicyo bita algorithm. Algorithm aba ari amabwiriza agomba gusobanura neza uko igikorwa kigomba gukora, utagize step cyangwa se intambwe n'imwe iburamo. Ntabwo iyi porogaramu irangije, ariko hari ibintu byinshi wagenda ukosoramo. Nka hano bayishyizemo ko igomba kuzajya inyura ku ruhande rw'ibintu bitandukanye nk'injangwe, ameza, abantu, ibyo byose ntibikandagire cyangwa ibitere umugeri. Iyi porogaramu ushobora kongeramo ibindi bintu byinshi, kubera ko ntabwo biriya byonyine bihagije ngo irobo ibashe kumenya icyo gukora. Niyo mpamvu iyi algorithm nayo ari ingenzi mu gihe ushaka kuba umuporogaramu. Ukeneye kwiga ururimi rwa programming, ariko ukaba ubasha gutekereza nk'irobo. Ubwo urasabwa kuba ushobora gutekereza nka porogaramu nk'iyi, ukamenya ndayiha intambwe ku yindi, ndakora iki n'iki, iki n'iki, ukamera nk'utekereza mudasobwa, kuko yo nta bwenge ifite. Ibyo ni ibintu bya mbere bibiri ukeneye kugira ngo ube umuporogaramu, naho ibindi ni ugukora cyane. Muri video yacu ikurikira ndaza nkubwira uko ushobora guhitamo ururimi rwa programming rwo kwiga. Ese ukurikiza iki kugira ngo uhitemo ururimi rwo kwiga? Iki gitabo nari nakifashishije kugira ngo tumenye iby'ingenzi, ariko turaza gukomeza mu kindi gitabo cyangwa se dukomeze. Gusa turaza tureba uko wahitamo indimi za programming. Nyuma yaho tuzahitamo ururimi rumwe, turwigire hamwe, tubashe kubisobanukirwa mu Kinyarwanda. Noneho murabizi ko amakuru nk'aya ngaya akenshi aboneka mu Cyongereza, gusa tekinika icyo twiyemeje ni ukubafasha kubisobanukirwa mu Kinyarwanda. Kora subscribe, ukore share, izindi video nyinshi nziza zigiye kugeraho mu minsi mike.